Inzira yabaye nyabagendwa. Inzira yabaye nyabagendwa. Uyu mugani baca ngo inzira yabaye nyabagendwa bawuca bawerekeje ku nzira irimo amahoro. Wakomotse kuri Nyabagendwa wari utuye muri Nyiranzana mu Mashango ya Ndiza, aho ni muri Gitarama, ahahinga mu mwaka w'1500. Uwo mugabo Nyabagendwa rero ngo yumvise ko Ndahiro ahaka neza, ngo bitewe n'uko Abanyanduga bamuyobotse akabagabira inka n'imisozi, ndetse bagatunganirwa. Nuko ngo agisha umugore w'inama, ngo aramubaza ati: nzavanayo umuntu uzansohoza kuri Ndahiro uwo nguwo bavuga. Umugore we aramusubiza ati: numvise ko Abanyanduga bakunda uturago, kandi ngo bakadukundira ukuri, ngo iwabo nta muntu waho uzi kutuboha. None ngwino tubohe uturago tubiri twiza cyane, maze uzadushyire Mpyisi ya Segisengo, numara kutumutura uzamusabe kumusohoza kwa Ndahiro. Nuko Nyabagendwa abwira umugore we ati: reka ahubwo tubikore hakiri kare. Nuko batangira kuboha uturago, umwe ake undi ake. Mu minsi mbarwa uturago twari tumaze kuzura. Nyabagendwa aduta ku mutwe, araboneza ajya Gihinga na Ruzege kwa Mpyisi ya Segisengo. Agezeyo asanga Mpyisi yenda kujya kwa Ndahiro. Yiroha mu rugo aravunyisha, atura Mpyisi utwo turago. Undi aramushima, nawe arishima cyane kuko abonye ibirago byiza byo mu mashango atabiguze. Ngo kera rero mu birago byaguraga ibimasa n'amagumba. Mpyisi yishimira bya birago rero, kuko yari buzabitungukane muri bagenzi be bateraniye ibwami kwa Ndahiro. Nyabagendwa abonye Mpyisi yishimye araterura ati: rero Mpyisi, naje kugusaba ngo uzansohoze kuri Ndahiro uwo. Mpyisi ati: n'ubusanze nari ndi mu nzira zo kujya iwe, ngwino tujyane nzamugusohozaho. Bukeye bombi bashyira nzira barajyana. Mpyisi asezeranya Nyabagendwa ko azaguma ku kiraro cye akamutunga. Bageze i Kingogo, Mpyisi asohoza Nyabagendwa kuri Ndahiro, amusobanura n'uko azi kuboha ibirago bitagira uko bisa, amutura kimwe mu byo yamuhaye. Nyabagendwa agumya kuba kwa Ndahiro ubwo. Bimaze iminsi arasezera arataha. Nyabagendwa rero abiwe ndetse n'aho yari atuye bari barabuze agashweshwe ke. Haciye iminsi babona aratungutse, atungukana n'inka ebyiri z'imbyeyi agabanye kuri Ndahiro n'imwe y'ingumba yo kubaga. Barishima baranezerwa, ya ngumba barayibaga bagabana inyama ndetse bayiguramo n'ibirago. Ibirago bimaze kuboneka rero baguze muri ya ngumba, Nyabagendwa abikorera bene wabo babijyana kwa Ndahiro barabimurikira. Ndahiro arishima, bituma agabira Nyabagendwa inyuma ya Ndiza hose ngo ajye azana ikoro y'ibirago byaho. Nuko bene wabo wa Nyabagendwa barakira, baratunga, baratunganirwa, babyitirira inzira yanyuzemo ajya i Gihinga na Ruzege kwa Mpyisi ya Segisengo, bati: inzira Nyabagendwa yanyuzemo niyo yo kugendwa. Bakomeza ubutoni kwa Ndahiro. Amaze gupfa, Nyabagendwa na bene wabo nabo baba Abanyankuna, kugeza igihe Ndori aviriye i Karagwe kwa Nyirasenge Nyabunyana, abundutse abunduye u Rwanda. Nyabagendwa rero yongera kugabana Ndiza yose, aba n'umushumba w'Inyuge Ruganzu yazanye, we n'umuryango we baba Abanyamuheno. Abanyamuheno rero ni ukuvuga abashumba b'inguge yo mu bwiru bw'ibwami, bakamenya inguge zizimana n'abami, zasaza bakajya gufata izindi ku Ndiza. Nuko kuva icyo gihe rero inzira yose iva mu Mashango igana Induga bayita inzira ya Nyabagendwa. Baba bashaka kuvuga inzira y'amahirwe, inzira y'amahoro. Unyuze mu nzira yenze yose amahirwe bakavuga ngo yanyuze muri Nyabagendwa, cyangwa se yagize inzira nyabagendwa. Nawe yahura n'abandi ati: inzira yabaye nyabagendwa. Amayira yose arimo amahoro n'amahirwe bayitirira batyo Nyabagendwa wagiye kwa Ndahiro. Nuko biba insigamigani rero, kuva ubwo insigamigani ihinduka Nyabagendwa. Inzira yabaye nyabagendwa rero bisobanuye inzira irimo amahirwe, cyangwa se inzira irimo umugisha, inzira itarimo ibizazane, inzira yo kugendwa. Ngaha rero aho ducumbikiye umugani wacu w'uyu munsi, tuzongere ubutaha tubasaba kuba mwaduha ibitekerezo, cyangwa se niba hari umugani mushya wifuza ko twazagushakira tukawusoma twungurana ibitekerezo. Murakoze, tuzasubire ubutaha. Wagiye hehe ko nsangira inyanya?